Chérie, nibyo rwose naragukunze. Byatangiye ukiri chef de jeu handi twigaga. Nubwo rwose wanyigaga imbere ariko abakobwa mwiganaga twararanaga mu cyumba. Bajyaga bakunda kuvuga ukuntu ubyutsinze isomo ry'icyongereza. Nkumva ndagukunze naryama nkakurota nguhobera ngusoma nubwo si ngenda mu muhanda mba numva ndi gutekereza dufatanya agatoki. Si Salomo. Mba. Na urankunda. Salomo. Iki se?
Oui, Beba shaka kunyi hamwibanga we ariko akanga kunyi habyeru ye je
atinya kunyere namwe munyumvira iby'urukundo rw'iyemense iby'urukundo iby'urukundo beba shaka kunyiha mwibanga wese ariko akanga kunyiha byeru ngwaratinya ababyeyi namwe munyumvira iby'urukundo rw'iyemense Chérie, nibyo rwose naragukunze. Byatangiye ukiri chef de jeu handi twigaga. Nubwo rwose wanyigaga imbere ariko abakobwa mwiganaga twararanaga mu cyumba. Bajyaga bakunda kuvuga ukuntu byutsinze isomo ry'icyongereza. Nkumva ndagukunze naryama nkakurota nguhobera gusoma nubwo siyongenda mu muhanda mba numva ndi gutekereza dufatanya agatoki. Si Salomo mba na urankunda. Salomo kwizi kwacu koko ntacyo tubuze ubu niki gitumye nkoza isoni koko ntabwo ngukunda ufite umukobwa adakundana tumaranye imyaka itanu iby'urukundo beba shaka kunyiha mwibanga wese ariko akanga kunyiha byaru namwe munyumvira iby'iyi minsi ashaka kunyiha mwibanga namwe munyumvira iby'iyi minsi okay iby'urukundo niga iby'urukundo beba shaka kunyiha mwibanga beba shaka kunyiha mwibanga ariko akanga kunyiha byaru namwe munyumvira iby'iyi minsi beguru okay ngo nakumvise ngo ufite umukobwa maranye imyaka ingahe itarukundana ngaho sohoka iwanjye kandi uzongere no kwatunguka sohoka se mva Sophie mbabarira rwose wenda utandakarabigeza aho ngaho Salomo urabizi neza ko wansabye urukundo ndabizi nkubwira ko rwose nta mwanya mfite wo gukundana nifite ibibazo byinshi mu buzima bwanjye Salomo mbabara rwose sinshaka kuzana mu ntambara zawe mbabarira kandi urabizi neza ko papa wanjye atagukunda rero usohoka nkubwire ibibazo ufite ntacyo bimbwiye kuri muri gahunda yo gukunda uri muri mudu rwose kandi na gatatu kabagukunda mwakundanye kunda uwo gukunda Salomo kuko rwose uwo ukunda nta rukundo agira nta nubwo ateganya rwose kugira ndakwinginze basi ndaka agaciro sohoka nakubwiye gusohoka mva mu maso nyine se genda genda seyiri toka ndakubwiye ngo sohoka hano muri iyi nzu ntabwo ngushaka mva mu maso genda navuze ngo genda Salomo mbabara tudapfa ubusa toka genda seyiri ukwiremejwe genda kandi ndakubwiye Salomo reba hano uzongere na rimwe gusunitswa ubwo burenge bwawe muri iyi gipangu ko kagenda gusa kananeye n'icyo aka kanini Igishyisi ya cumana urukundo ruganze hakenewe ubwungo